Oh, bamwita Nguju Kanadi. Wajya kureba coach uri hariya. Tiani abamuzi nibo. Byuma bishaje n'aya mavide. Ya mavide nyakujyamara mu kabuno kawe se. Nete turakwiki kinze kuri amavide. Kandi njyewe ntabwo ujyamara hanze akajya abikugura byose. Urarura kosha mu murakutisha. Nyakwitambika turiya mu mugezi wa ruhurura urashya cya kitungo. Ne basi kuruka. Tugiye kubaka. Mwe yama yahuza ibicyaro. Reka nigendere ngere kwigurira ijamani maze. Ubwo ari wowe nawe ndakuzi ugiye kubyahuza. Akagira ngo nanywe icyaro. Ubwo agenda umurebe wasanga. Arabagwira ngo nimumukurikirane, muzunguka bayishishane, muzunguka inyigisho, muzaseka mushime, ariko like, share and comment ni ingenzi gewe na maintenance. Salama mwana. Meze bite se? Sawa. Wari uje kundeba se mani gengo? Uje kurira ngo dukore ibya gahunda. Za gahunda zese wakeneye ko manana narabujina kibyibuka. Uzazi nimba twavugana ntabwo uzibuka sibwa utangiye kuntera. Zimwe zo gucoma se. Kera mu bindi siri wacucana. Ariko gukora habwo umwana igenda iguma. Ariko ubundi wowe ugomba kubitafu, ubundi nurabura iriya mirongo wazanye wigira ngo umuhanzi jya bita boro noneho iragusiga uri umusitari. Aho nanjye nibyo mbashaka. Aho nanjye kuri za ndirimbo zanjye abanyakigoroba n'abagome bakwiciye agahe, noneho uzajya urapa neza ku buryo uzajya muri studio ukakura indirimbo 100, alubumu 3 norwagiye. Nizere wowe ko utari idajya yo ku buryo uzanteza abantu bakaka. Mbashaka kugirira neza ubundi ukamenya nikoze noneho amawudu nyine mu nzu ukuntu wewe usigaye ahangaha nyine nanjye nyine nk'akanyu nyine ndaje wicara ku ibarabara nyine. Kwakwanya kugira vuba. Ubu ngubu ibintu agiye kwimurira ni ibintu bizimara. Nizere ko atari itaba agiye kuzana kuko nabonye ejo bundi namusanga na Etebo barimo baranywa itabi, banywa urumogi. Reka rero nkubwire, araza itabi ariko nanjye ikintu cyane ni iburi iburi ry'abacuruzi. Njye sinzongera no kunywa igikoma, umugabo unywa igikoma ntiyumva igikomye yo. Nyamara reka mbabwire ibintu mwishyizemo. Njyewe ni ukuri kw'Imana nubwo biba manyuze nkikomeretsa ni akazi kanyu, ubwo mwongeye kuburinga ni akazi. Ibikize twishyize. Reka ribu wowe ni ribu ni guhusha.